Waramutse Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ndagushuhuje aho uri hose, igihugu uherereyemo. Shalom shalom. Reka rero turirimbire Imana. Wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, Yesu wowe ntuhinduka, haleluya, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe hinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, Yesu wowe ntuhinduka, Yesu wowe ntuhinduka, wahozeho wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, Mwuka wera wowe ntuhinduka, Mwuka wera wowe ntuhinduka, haleluya, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, Mwuka wera wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, Mwuka wera wowe ntuhinduka, haleluya, wowe ntuhinduka, Mana nzima wowe ntuhinduka, haleluya, wowe ntuhinduka, wowe ntuhinduka, ntuhinduka Mana, ntuhinduka uri mwiza, ntuhinduka urakwiriye, ntuhinduka ushobora byose, ntuhinduka urashoboye, ntuhinduka urakomeye. Turakuririmbe tuguhimbaza, turabihamije, uri Imana idahinduka, uri Imana y'amasezerano, we ntuhinduka, iyo usezeranye urakora, uri Imana ikiza, we ntuhinduka, uri Imana y'amahoro, we ntuhinduka, uri Imana y'ububasha bwose n'ubushobozi bwose, we ntuhinduka, uri Imana nziza, Imana yera, Imana y'urukundo rwinshi, uri Imana idahinduka, haleluya, uri Imana y'ubuntu butagereranywa, uri Imana y'umunyembabazi, uri Yesu umukiza, uri Yesu ubashije, oh haleluya, turagushimiye Mana, we ntuhinduka, ibihe n'ibihe uri uko wahoze, turagushimiye mwami mwiza, icyubahiro kibi cyawe, amen amen amen. Reka dusome Abakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo wa 20. Abakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo wa 20. Reka mvuge ngo uyu munsi ntaratangira gusoma ijambo, turasengera abarwayi. Mu masengesho yawe y'uyu munsi uzirikana abarwayi, uzirikana abantu barwaye, abari kwa muganga, abari mu nzu zabo, umuntu uzi wese urwaye umusengere, abarwayi babuze uko bivuza, abarwayi bivuje bikanga bibaho, abarwayi bafite indwara zitandukanye, abana barwaye, abagabo barwaye, abasore barwaye, abakobwa barwaye, abagore barwaye, ibyiciro byose, abakecuru barwaye, abasaza barwaye, bose ubibuke ubasengere. Abera, biravuga ngo dusabire abera bose, abo mu nzu y'Imana barwaye, tubasengere mu izina rya Yesu. Reka tugaruke mu ijambo ryacu rivuga ngo Abakorinto ba mbere igice cya 4 umurongo wa 20 haravuga ngo kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga, haleluya, kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga, amen. Reka dusenge kugira ngo izi mbaraga z'Imana zikore mu gihe gisa nk'iki, kugira ngo izi mbaraga z'Imana
zongere ko Imana yabanaga n'abakera zongere zigaragare. Imana Yesu aho yageraga hose yakoraga ibitangaza, yakoraga imirimo y'imbaraga ze nyinshi, akiyubahisha, yakoraga imirimo bikubahisha Data wa twese. Reka dusenye imbaraga z'Imana zikiza zize zikize, imbaraga z'Imana zibohora zize zibohore, imbaraga z'Imana zisane ibyasanutse zize zisane, imbaraga z'Imana zirema zize zireme, imbaraga z'Imana zishyiraho ibitari biriho bikabaho, izo mbaraga zize, imbaraga z'Imana zisimbura amapiyesi yarwaye. Haleluya! Imbaraga z'Imana ziremera abana mu nda, imbaraga z'Imana zize uyu munsi, imbaraga zago kuko ubwami bw'Imana afashishwa atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga. Imbaraga z'Imana zivanamo gucanganyikirwa, imbaraga z'Imana zituma tugenda twemye kuko tuhamya izo mbaraga twabonye. Reka dusenge, tubanze twisengere, tubwire Imana ngo Mana, izi mbaraga zize zikoreza operasiyo muri twe, zize zigaragarire muri twe, zize haleluya, zisohoze muri twe. Mwami Yesu turagushimiye imbaraga zawe Mwami, ubwami bwawe si ubw'amagambo ahubwo ni ubw'imbaraga. Turasenze Mwami, izi mbaraga zigaragare mu buzima bwacu, izi mbaraga zihindure mu buzima bwacu, izi mbaraga zubake mu buzima bwacu, twongere twubakwe, tube twubakitse kubw'ubuntu. Izi mbaraga zize zisanasane ahari harasanutse. Yesu, izi mbaraga zitwuzure, izi mbaraga zikore ibyo tutabasha twebwe, izi mbaraga zikore, tubashishwe byose nawe. Izi mbaraga z'Imana, oh haleluya, ubwami bw'Imana si ubwami bw'amagambo. Hoya uri Imana itavuga amasigara cyicaro, uri Imana isezeranye igasohoza, uri Imana itavuga ibyo utazakora. Hoya uri Imana, yo haleluya, uri Yesu mwiza, uri Yesu ubabarira, uri Yesu umunyembaraga, uri Yesu umuneshi. Turisengeye Yesu, Mana uri imbaraga zawe ziza zikorere muri twe, Mana imbaraga z'umwuka wera ziza zikorere muri twe. Izi mbaraga tuzisukirwe, bari babuze imbaraga z'umubiri bazihabwe, aho twari tubuze imbaraga z'umutima tuzihabwe, aho twari tubuze imbaraga z'umwuka tuzihabwe. Yesu dusukira imbaraga aho twari tunaniriwe. Mwami suka imbaraga dukomeze urugendo, suka imbaraga Yesu, suka imbaraga mu buzima bwacu, suka imbaraga Yesu aho tuzikeneye hose. Mwami utwuzuza imbaraga zo guhamya Imana twamenye, utwuzuza imbaraga zo kudutinyura, dutinyuke tuvuge gukomera kwawe, dutinyuke tuvuge imirimo yawe, dutinyuke tuvuge aho watuvanye. Mwami turisenge iki gitondo Mana, turasenga aho ubwami bwawe ari ubw'imbaraga atari ubw'amagambo. Ndasenze Mwami, izi mbaraga zawe zikore kuri buri muntu wese Mwami uri bwumve iyi video, n'abazaza Yesu, imbaraga zawe ziganze. Haleluya, twakiriye izi mbaraga Yesu, turabyemeye. Izi mbaraga zawe zikore, turazakire mu mitima yacu, turazakiriye izi mbaraga ngo zize zikorane natwe, turazakiriye izi mbaraga ngo zize Mwami Yesu zisohoza amasezerano, turazakiriye izi mbaraga ngo zize zireme, zize zishyireho ibitari biriho, zize zikosore ibyari bidakosoye, zize zubure ibyari byubitse, zize zikenyuruza abami nk'uko ari wabisezeranya ngo uzakenyuruza abami udukenyeze. Izi mbaraga zawe zitwinjize aho wagambiriye Mwami. Izi mbaraga zawe zimenagura ibihindizo by'ibyuma, izi mbaraga zawe zikingura inzugi, izi mbaraga zawe zivanaho bariyeri, izi mbaraga zawe zikangure impano zacu, amayereka, inzozi. Izi mbaraga zawe Yesu zidukoreremo. Haleluya, urakoze Mwami, turagushimiye Mana. Dusende isengesho rituzanya abarwayi,
turasenze Yesu, imbaraga zawe Yesu, imbaraga zikiza, imbaraga zibohora Yesu, ubwami bwawe si ubw'imbaraga, si ubw'amagambo, ahubwo ni ubw'imbaraga. Reka izi imbaraga zawe zikiza abarwayi mwami. Dusengeye abagabo barwaye, dusengeye Yesu abagore barwaye, dusengeye Yesu imfubyi zirwaye, dusengeye mwami abamama barwaye, abakobwa, abana barwaye, utubebe turwana, turasenge turwaye, umuntu wese urwaye turamusengeye, turamuzamuye iki gitondo mwami, kuri uyu munsi watugiriye, kubwo ubuntu wongeye kutubwiraho, ubwami bwawe ari ubw'imbaraga atari ubw'amagambo. Turasenze mwami ngo wigaragaze uyu munsi, wiheshe icyubahiro nyir'ubuntu, mu izina rya Yesu Kristo, mu bubasha bwawe Yesu, mu gukora kwawe Yesu. Girira neza abarwayi, tabara abarwayi Yesu, imbaraga zawe nizibakize. Indwara bavuga ngo zarananiranye, we ntizakunanira kuko uri umunyembaraga Yesu. Indwara bavuga ngo zaburiwe umuti, we ntizakunanira ko uri umunyembaraga. Indwara bavuga ngo ntizikira, izo ntizakunanira, uri umunyembaraga. Indwara zari ziri mu mibiri y'abantu zikire, indwara buri wese mu cyiciro cyose mwami, ubabarire Yesu, imitima y'abantu ibabarirwe, kandi usuka agakiza ku barwayi badakijijwe, suka kumenya Imana, suka kujijuka, suka kubaha Imana, suka Yesu, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu. Haleluya, mu gukora kwa Yesu. Ndasenze mwami, ubigaragaze hafi na kure, sohoza umugambi wawe mwiza ku barwayi, ubagirire ubuntu mwami, ubagirire ubuntu, barengere mu gihe gisa nk'iki, ubagirire ubuntu. Natwe turasenze, imbabazi zawe n'ubuntu bidutwikire uyu munsi, ntaba ari twe. Imbaraga zawe zikorere muri uyu munsi waduhaye mwami, zikore mu buzima bwacu muri uyu munsi uganze, muri buri saha y'uyu munsi. Ntaba ari twe Yesu, ahubwo imbaraga zawe zikorane natwe, imbaraga zawe tuzibone, imbaraga zawe zihindura, imbaraga zawe zishyiraho ibitari biriho, zishyireho imigambi yawe myiza ni myiza, gerega ibyo gambire kugira ni byiza si bibi. Imbaraga zawe mwami, oh haleluya, zongere zigaragara uyu munsi, kuwakoraga kera wongere bigaragaze kubw'imbaraga zawe Yesu. Tegeka byose birakumvira, suko ububyutse imbaraga zawe zizanzamura abari bacitse intege, zisubiza intege mu bugingo. Imbaraga zawe mwami, kuri uyu munsi twongere tumenye kuri Imana y'inyembaraga, twongere twibuke kuri Imana y'inyembaraga, twongere twibuke kuri Imana yihagije, twongere twibuke kuri Imana idatira andi maboko, twongere twibuke ko Imana uri imbaraga, nta na kimwe kikunanira. Urakoze Yesu, turagushimiye. Ibyo byandikwe mu mwuka wacu, ibyo byandikwe mu kirere cyacu, turabihamije ubwami bwawe Imana si ubw'amagambo, ahubwo ni ubw'imbaraga. Ibyo byandikwe Yesu, ko dukurikiye Imana nzima, Imana itavuga amasigara cyiciro, Imana itari y'amagambo, ahubwo Imana y'imbaraga nyinshi. Turagushimiye. Amen, amen. Turashoje umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Hanyuma ntibagirwe gukora subscribe n'ubuje bwa mbere, kandi mukorere share, musangize n'abandi kugira abantu byukije, kugira ngo nabo baze basenge baramye Imana, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom, umunsi mwiza.